Ningiri ni sawa, nta mutima mubi. Aba bantu mwamenyanye? Twamenyanye. Ni abahe? Ni abo mu rugo. Imana ibaha umugisha, amen. Ningiri, akaririmbo waririmbaga mu Ringara nshaka kukaririmba mu Kinyarwanda abantu bose bumva, ariko muva mu nzira peti. Agiye kuzura Umwana w'Imana, agiye kuzura Umwana w'Imana, agiye. Harimo ashaka umudiyakoni we. Agiye kuzura Umwana w'Imana, agiye kuzura Umwana w'Imana, agiye kuza, amaguru ari mu nzira. Ndabwira abana ariko ntago bumva, agiye kuza, amaguru ari mu nzira. Ndabwira abana amagambo y'Imana, agiye kuza, amaguru ari mu nzira. Fata ukuboko Mwami unkomeze, uramutse undekuye nayirima. Fata ukuboko kwanguye neza Mwami wanjye, uramutse undekuye nayirima. Fata ukuboko aba bantu bari aha bose, uramutse ubarekuye bayirima. Ntabwo nabiyamye ngo mwere gusakuza. Fata ukuboko Mwami unkomeze, uramutse undekuye nayirima. Naniwe gutegereza ndigendeye, agiye kuza, amaguru ari mu nzira. Ningire manza ukubita aka kivugo n'abantu bose bajye bakumva bamenye kuri mwene Kanyarugana. Ndisamba ntibagwa, ndi ya Rugema ndongozi, ndisaka ibikira ku rusenge, data ni Kanyarugana, sogokuru n'ibigugu, sogokuruza n'isangano, ndi mugara w'ingwe. Ndagashorishori, ndagashira bugenge, ndi umusore udatinya, nitwa Nguye neza, ndi mugara w'ingwe. Nikubise mu nga za Mudehe, ibitugu ndabitugusa imyambi, ndasokeranya abo twari kumwe, ndabacyahati, nitwa Cyaradamarije. Byari ingara.